Oh yes, na none tugwaza ikaze udahwema gukurikirana. Is breaking news cyangwa rwose kunasho TV birumvikana rwagaciro cyane. Niba ramaze gukora subscribe anga kunasho TV ngubita ko rwose turagushimira twivuye inyuma rwose. Urumwe mu bantu bingenzi anga kuri Decat baba na rwose ni buru wa mbere ubashije kugera kuri no channel kugira ngo twirukanye no biz breaking news kandi tudatinze kugira ngo rwose ubashe gukora subscribe anga kunasho TV. Ubundi tujye tubana gatanu gatanu ngubita ko rwose yamaze kuyikora buri kiganiro cyose kigisoka anga kuri de anga kunasho TV witukibonera kugiye kandi mu buryo bwizewe birumvikana ibyo byose wamaze kubikora kora uri umuntu w'umusirimu kuri ubungura ingwe kugeza ano makuru ari kuvugwa ku mbuga hijya no hino rwose ko Kigali ibashije guhura n'ibyago bikomeye cyane kubera ko abashije kugaragara ikivejuru ndetse rwose kiri mu bwoko bw'imbwa ndetse gifite n'izindi mbwa inyuma yacyo na makuru rero amaze gusisikara kuri ubu kuri tariki 2024 yaje ubwo birumvikana byaje kuri 2024 ariko nibyagaragara ku buryo nubundi bimaze kugaragara kuri ubu kuri 2025 ikivejuru rwose cyazenye ndetse n'izindi mbwa inyuma ariko nanone zifite ubona ko zifite imikaka cyase zifite uburakari bwinshi kikaba cyamaze kusesekara mu mujyi wa Kigali akaba ari ibintu nubundi byamaze guteza akaduruva hirya no hino ubwo nubundi ikivejuru ubwo bakibonaga bakibonye kimaze kujya inka imwe y'umuturage birumvikana rero ni ibintu bitari byiza bina gato inzego z'umutekano zahise zitabazwa ndetse zitabazwa vuba vuba nabo baza bafite ibikoresho rwose byabigenewe harimo nk'imbunda basanga iki kivejuru kimaze kugenda gusa iki kivejuru kiza wenda gihari nuko kiri kugendera ku butaka birumvikana kugiga ntago biri buze kugorana ibi vejuru byavuye ntago baramenya ngo byavuye gusa abenshi bari gukeka ko bishobora kuba byavuye mu isanzure bikaza kugwa n'ubundi ahanga rwose mu mugi wa Kigali birumvikana Kigali yagushije ishyano mu buryo bukomeye cyane ubwo n'ubundi ibi bivejuru rwose kuvuga ko nibiba ngombwa ko biratangira kwica n'abantu ahanga rwose mu mugi wa Kigali ni ibintu bitari byiza cyane kuko nje nona ukubwira ubu ngubu niho ndi rwose ahanga byabereye ibintu byabereye kuko rwose nakubwira ko iki kivejuru ubwo uburyo giteye n'ifoto uburyo bayifashe ni kivejuru giteye ubwoba cyane cyaje cyambaye nk'umustari neza neza kuko nubundi nicyo cyari gikuriye ibindi nubundi ibintu bitari byiza binagatukura ko nubundi abaturage ba Kigali bamaze rwose aboho byabereye rwose bo bagize ubwoba nabo batangira kwirukanga bikomeye cyane nubundi ibintu bikomeza kugenda bimeze nabi ubwo abashinzwe umutekano nubundi bahageraga nibwo nubundi bitabaje ibikoresho biranga nubundi bimeze nk'imbunda basanga bakikira abaturage kugira ngo nubundi atagira ugira ikibazo abaturage gusa bo wabonaga ko ubwoba bwabishe cyane ndetse bafite igihu nga mu mutima wabo cyase mu mutwe wabo nubundi ubwo bafite nkihunga barakora ko ibintu babonye babonye bidasanzwe ibi bibwa ngo bya bifite imikaka ndetse rwose urabona ko ni ikingi kiri imbere cyakibikuriye rwose urabona ko cyari gifite imikaka rwose ubona ko ari ikintu kigisore niyo mpamvu rwose nubundi n'abaturage nabo bagize ibibazo bikomeye cyane ndetse bakaza kugira ubwo bukomeye cyane ndetse kubera ibi bintu byabaye rwose mu mujyi wa Kigali ubwo nubundi kivejuru rwose cyazaga ngo cyabate ubwo bukomeye cyane rwose gituma nubundi aba no bagira ubwoba ndetse n'abayobozi ubwo n'ubundi bitabazwaga ngo hari bamwe rwose mu bayobozi bagiye batandukanye ndetse bo mu midugudu wese birukanga kubera ko nabo ngibyo babonye ni ibintu biteye ubwoba cyane angara rwose mu gihugu cy'u Rwanda ndetse rwose mu mujyi wa Kigali hari muri kicukiro rwose biri kuvuga ko ariho ibi bintu byabire ndetse rwose ni nawo nino foto yafatiwe ibyo bintu rero bikaza guhita bifatwa bifatanywa ndetse n'ibintu byabire kuvuga ko ikibe kizagwira isi mu Rwanda rero bakabaje gura n'iki kibazo gikomeye cyane cyo kivejuru nyuma yuko nubundi intambara nubundi nayo iyari iri kuzibasatira gusa ibivejuru byo byaje bije ubwo nubundi byamaze guhitana inka imwe y'umuturage gusa kugeza kuri ubu ngubu kikaba kitarica n'umuntu n'umwe ahubwo ikaba biri kuvuga ko nubundi nibiba ngombwa kiri bugirute bwice n'abantu si ibi bintu noneho biri kuvugwa gute ubu ngubu rero ibinyamakuru bigiye bitandukanye mu gihugu cy'u Rwanda naye indi nkuru ihari nuko n'ubundi u Rwanda rumaze kugerwamo n'ikivejuru ndetse kigiprotejwe n'ibindi bibwa inyuma ndetse by'imikaka byariye koko niyo mpamvu rero nanjye mbise ngugeza hano makora ibyo niyo mpamvu nanjye mbona nkwibutsa ngo ukore subscribe angaha kunasho TV n'ubundi kugira ngo isani isaba uri ikiganiro kigisoka ujye ukibonera ku gihe uyu mujyi wa Kigali rero uzwi rwose nk'aho ari umujyi wa mbere mu gihugu cy'u Rwanda ndetse rwose ukaba ufite amataje meza cyane ndetse ukaba ufite abaturage bahutuye beza ndetse rwose b'abasirimu ubu ngubu rero ukaba bamaze kugerwamo n'iki cyorezo ndetse navuga ko ari ibivejuru rwose kuko n'ubundi bifite imbaraga zikomeye cyane kuko n'ubundi inkinka rwose ngo basanze ibyaye maze asigaye amagufwa gusa birumvikana rwose ino bivejuru rwose bifite akineneko n'ikivejuru cyaje cyambaye Nike ndetse rwose
cyambaye ninuze ni you know urabona ko rwose cyambaye ni kinigi cyadanje ndetse kikaba gifite nibindi bi protege byinshi cyane ndetse biri inyuma rwose mu gi wa Kigali urabona ko nubundi n'abaturage nabo rwose batangiye kugira ibyago bikomeye cyane bamwe nubundi bwo batangiye guhunga ese uyu mugabo wa Kigali noneho biragenda gute ese uraza gukira gute inzego z'umutekano zatangiye guhiga ibi biveje kugira ngo nibabibona bahite babyica bivuye inyuma ndetse vuba vuba kubera ko rwose ngo biri kurasika byarasika kubera ko nabyo byaje mu isura y'abantu bavuze ko bidafite imbaraga zidasanzwe nk'izo dusanzwe tubona muri filime ahubwo byo biri kuza bijya gusa ese abantu benshi bari gukeka ese ni bya gajuru ese ni biveje kuko bishobora kuba byavuye ku isanzure cyase wenda nagakundi wenda k'ibindi bintu runaka k'ibindi biremwa runaka byabigiyemo ahubwo ibyo bikaza kugira ute bikaza kuza ariya rwose mu gihugu cy'u Rwanda n'ubundi bije kugira ibyo byangiza cyase n'ubundi bamwe bari gukeka ete se n'abarozi babashije gukora ibi bintu cyase wenda ni ndi mitwe y'ibindi bintu runaka yakoze ibi bintu gusa nago biraza kwemezwa rumwe gusa abantu benshi bari gukeka ko bishobora kuba byavuye ku isanzure aya makuru tuyakesha rwose ikinyamakuru bita Inasho TV kubera ko n'ubundi nitwe ducukumbura tugatumenya ngo amakuru rwose agezanga cyase ibintu natwe tukabifatira abandi babifatiye gusa amakuru abayizewe kuko n'ubundi ibintu ngubwira nawe ukagera kuzindi mbugo gato byiyumvira anga rero nakubwira ko rwose niyo mpamvu naye mura ngwibutsa gukora subscribe anga kuna TV kugira ngo nubundi n'ubusanzwe tujye tubana gatanu kandi mu gihe kigano cy'igisoko kibonere kugihe bivejuru bikuvuga ko rwose mu gihe hageze ukibona hete yambaza inzego z'umutekano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse cyase n'uwanze yacyo aho yabaherere yose ubundi kugira ngo nubundi gihagarikwe nube nibashobora kugifata barabifata ndetse nibadashobora kubifata bari buze kubyica niko amategeko yatanzwe kubera ko nubundi byakangiza byinshi cyane cyane ko ari n'ibiremwa bidasanzwe ndetse byakangiza byinshi niyo mpamvu hatanzwe itegeko ko mu gihe kigifatwa agomba kurabuzwa ndetse inzego z'umutekano zikaza vuba cyase kikaza kuraswa ibintu rero bitangiye kugenda bicicikana ku mbuga y'ijyano hino ku vejo ndetse kugeza na n'izi saha nyuma y'uko n'ubundi igihugu cy'u Rwanda kiri mu byago ko n'ubundi Kongo ishaka n'ubundi gutera igihugu cy'u Rwanda kije kugwirwamo n'ibi byago n'ubundi by'ibivejuru ndetse bivuye ku isanzure cyase bitaramenyekana neza aho byavuye ariko nanone biri mu gihugu cy'u Rwanda bikaba n'ubundi biri kugaragara mu masaha ya nijoro naribwo n'ubundi inzego z'umutekano zizaje masaha nijoro n'ubundi bigasanga bigate bigenda ariho n'ubundi byaburiye mu mwijima ariko noneho bamaze kubitega ambush kubera ko n'ubundi aho biri kuza n'ahantu hafite ingabo mu Rwanda anose ari inga rwose bayambaje inzego z'umutekano kugira ngo n'ubundi hagira ikiza bahita bakirasa cyase n'ubundi batabiyambaza inzego z'umutekano bakagifata cyase cyabananira bakacyica nguko rero n'ubundi byari bimeze ngwibutse ko rwose mu gihe wabanje gukora subscribe mu gihe ikindi kiganiro kiri buze rwose kiri kuvuga kuri ibi bivejuru byavuye ahantu runaka ndaza kuya kugezaho kandi ku gihe niyo mpamvu ngwibutse gukora subscribe ngaha kuna Nacyo TV kugira ngo tujye tubana gatanu ku kandi muri breaking news amakuru meza kandi ndetse abayizewe rwose bivugwa ko n'ubundi Kigali yamaze kugwisha ishyano kubera ko n'ubundi bivejuru ngo ntago bifite gando yo gusubira kiretse n'ubundi n'isubizwa cyase no cyase n'ibindi bintu runaka ariko biturutse mu gihugu cy'u Rwanda gukora n'ubundi wakoze cyane kubana nanjye ngo tugakora subscribe nka kuna Nacyo TV kugira ngo tujye tubana gatanu ku kandi bye bye.